Ah. Hello, Hello, guys. Abanyagasani. Aho muri mwese. Birumvikana bari mu Rwanda, abari rwa Rutabura, abari muri Amerika, abari mu majyepfo, abari muri Europe, mwese mwese, hose mwamuherereye mukunda turagira ngo Ramjaane Show. tubamenyeshe yuko dufite igikorwa kuri Noheli. Christmas. Kuri Noheli. This Subiramo coming ngo kuri Christmas. Noheli. Kuri Noheli. Yuko dufite igikorwa cyo gufasha abana. Cyo gufasha abana Abo ku batishoboye. muhanda. Birumvikana. Abo munsi y'ibiraro, Antuka. aho bari hose hatameze neza. Na babandi baba n'ababyeyi kandi batishoboye, by the way. Batishoboye, turifuza kubafasha. Haha. Turabizi neza yuko mwese mufite umutima w'abanya Gasani. Wazana ikirayi rero, tuzacyakira. Wazana ikijumba, wazana umuceri, wazana amashaza, ubugari, wazana icyo ari cyo cyose, inyama, gipfa kuba gihiye, tuzasangira ko munsi. Tuzagisangira Christmas. n'abana. Hanyuma rero ubu buryo ugomba kubikoramo, ntutubaze inomero zacu cyangwa se account, social networks n'ibiki. Niba wumva ufite uwo mutima wo gufasha abana cyangwa se wo gufasha abantu batishoboye, ugerageze ko uducontactinge, hanyuma kuri uwo munsi wa Noheli tuzifatanye namwe nk'abanyagasani, kandi turabizi ko mukunda abanyagasani. Buriya nyuma ya Noheli turacyakomeje, abana bazajya no ku ishuri, bazakenera n'ibindi bifasha. Turacyakomeje no kubashyigikira, ntabwo bazarya ngo bananirwe kujya kwiga, so tuzakomeza tunabafashe, kandi birumvikana ko tuzakomeza tukabafashe. Ibyo duharanira ni ukubashimisha. Birumvikana. Utariye ntabwo ushobora guseka. Waseka gute se? Tuzagusetsa wariye, tugusetse utariye. Ni ukuri abazadufasha, Abanyagasani, bakaduha imyenda, abanyagasani, bakaduha icyo kurya, abanyagasani, bakaduha cash, abanyagasani. Abazaduca amazi. Aya, abo ngabo ntabwo ari abanyagasani. Ariko nabo baratureba, ni ibiremwa by'Imana. Oya, umva, ahubwo wumva, aho kugira ngo baduce amazi, bazaduce byibura ikintu gihenze, wenda nka jus, ku buryo bayizana tugasangira n'abana kuri Noheli. Ariko uzi ko uvuze akantu keza. Guys, muzadushyigikire nk'abanyagasani. And we love you.